Sha, wansiga neza, ariko mfitiye ishyari sha. Ako Ako wabonye ukuntu kiriya kigabo ari Njye kibogari? mfitiye agashyari. Ariko nta mpamvu yo kungirira ishyari, kuko nawe none se suzi ko uriya muhungu wari hepfo nawe yagukunze? Nta mafaranga agira, ugiye kuva mu bubiki. Kandi yarambwiye ngo agufitiye crush. Buri joro. Chance. Ubu ngubu ugiye kugira nyine, ugiye gukora nawe urugo, ube umugore w'umutima. Noneho kiriya gisore cyanjye sha, kiriya gisore cyanjye uzi iyo kimubaye kikangwamo. Sha, ndamukunda, ndamukunda bu. Noneho iyo muhoberanye mpita numva agashyari kanjye. Ah, nawe ntujya ungirira ishyari. Ni ukuri. Aho uzi iyo Ntabwo uzi ko ndi twin wawe? Iyo uza kuba utari mukuru wanjye, nari kukurogesha. Wowe ntabwo wandogesha. Nagize ibyo binwa hino wandayaho. Ah, ariko nawe uri kuntuka, ariko nta kibazo. Ahubwo noneho ndi kwibaza, reba. Wareka nkagusiga ukareka kunsakuriza. Reba n'ubu uza kunsura ukansanga mu rugo, noneho njye na be wanjye turi mu rugo, noneho shayi iwabo ni abakire. Excuse me? Iwabo ni Ninzi. abakire. What is ninza? Utazagira ishyari Kakubwiza gusa. ukuri, izina ry'Imana, nureba gato uzasanga namufashe. Ntabwo wabimbona. Ndamukunda, ni kukurogesha iyo uza kuba utari mukuru wanjye. Ntabwo wabimbona. Reka na kariya kabici kari kuvuga ngo ntabwo twafata miruwari yako, ni ibiki, ni Agira kagumane. akantu gusa uri wundi uribona. Soma, ubona uziko- ko azabona umugabo. Njyewe mbere nabonaga ari umwana mwiza, ari Ntabwo ari yabona intama y'Imana, ariko yaje kuba akabici, arahinduka. Zanshinzeho ziri mbare rimwe, mumpereza ibintu byanjye byose, nta soni. Mpereza vuba, gira vuba, mpereza, mpereza. Iki se? Mpereza Siyo makiyaje wagira zanjye, gira vuba. kumukanya. Mpereza. Uburaya wagashinze. Uburaya ninde? Indaya ninde? Indaya ninde? Ibyo bintu mwigira ni ibiki? Mpereza vuba, mpereza mumvira. Asye. Si uriya mubyeyi arareba agasanga yarabyaye koko? Si ubundi muri abantu mwazapfuye mukava no Wese mu ko nzira. yakubyaye. Njye ndi umuntu muzima. Nanjye Reba ndi umuntu nkawe muzima. uri aho wisize ntako utagize ubu. Usabe wabiciwe. Ndavuze ngo kunzamurira isukari. munkuriremo n'imyenda. Paka Bare wanshinze. kabiri mwakuyemo imyenda yanjye, nawe nkuriremo. Wanshinze. Gira vuba, gira vuba, cyangwa muhamagare mama hano, aze hano. Ndavuze ngo Munkuriremo numenyere. imyenda, urumva? Ibi byose muzane ndebemo ibyanjye Wicinga byose, hamko wicinga. hatagira na kimwe mutwara. Twumvikane. Nta soni, iki se? Nagusabye ngo Unsaba iki? Muzagura ibyanyu. Niba mukeneye kubinshinze, bagiye kumwerekana, muzagura. Bagiye kumwerekana muri famille Ntabwo iwabo. Ufite ntabwo telefone, ufite telefone kuba ngiye kubona umugabo. Mpereza Kuba ngiye ibyanyu. kubona umugabo. Wafushe wa None iyo ninja ugura ibyawe wa bici ukagenda wambaye ibyawe, wa ndayawe. Barakwerekana You mu have to myenda yawe. touch me. Iyo ugura ibyawe, ntago muva hano mutampereje ibyanyu. Isye we. Ndavuze Ntago ngo muva, ntago muncika, ntago muva hano. Mumpereze ibyanjye mujye gushaka ibyanyu. So wibonamo ibikira. Mwe mwibonamo ibiki? Nimba waragumiwe Ibintu by'ibigoryi. Umwana yishakira Nta stress, wimutera stress. Umva mbabwire, ntongera gusubiramo, mumpereze imyenda yanjye, mukuremo mwese vuba. Niza gato nkwereke. Ngutize Please, iki? help me. Makiyaje zanjye hano, imyenda yanjye hano, zibure ebyiri mube mwakuyemo mwese. Wowe ntabwo njya N'izo ngura nkweto ntabwo njya wambaye wowe, ntabwo njya ngura uhita amakoti ukuramo. ukayambara, ntabwo njya ngura amakoti Genda ukayambara. ufate ibyawe. Wambaye Nanjye yawe. nsigire ibyanjye, urumva neza? Umva Ufate nkubwire. ibyawe, nsigire ibyanjye. Nubwo tuvugana, I hate you, I Ndabinginze, ntinongere kuvuga, mumpereze Nizaho vuba. gato, nizaho gato. Ngutize iki? Icyo si icyawe. Ahubwo nicyo reka. Tugurane, ufate icyawe, umpereze ibyanjye. Ndakwiyamye, ndavuze ngo mpereze ibyanjye, nawe uri kwigira iyo ngiyo. Ndavuze ngo mwese mukuremo mumpe ibyanjye. Ako be twigenze. Mugehe, ntago mugenda mutampaye ibintu byanjye. Gira vuba, umva, turicana uyu munsi, turicana. Rekana n'ibici tugende, rekana Nta n'ibici. muntu uri buce hano. Okay, noneho wandaya. Mumpereze Umva ibyanjye wa mugende. bitch we, nkubwire. Ibici. Niba wumva ushaka ko musandaza ubusa bwawe nkabushyira hano, Okay, tugiye unyitambike. kubikora. Tugiye Unyitambike. kubikora. Okay. Ubwo nibyo bigezweho. Twigendere Nta muntu batakubura. uca hano. Mumpereze Twigendere. ibyanjye vuba, umva. Iyi Mpereze bitch ikoti ryanjye. ndayikubita. Mpereza vuba, njye nawe tugiye kureba. Umva, mpereza ibyanjye, ndakwinginze. Ntabwo, umva, ntabwo muca hano. Umpereze amakanzu yanjye. Ndakura wandaya. Ndagukunda, ndagukunda. Ako mama nawe wambwira, nawe rero uragenda ugiye kunzana akantu ko Aki. kunywa, waravuze ukagenda ukiherera. Umusore, uzi ko ndi se ko ndi kubona wuzuye ahantu hose ra? Ntabwo wabikora. Ndetse waba uteretse n'amazi. Mbimenya. Ese uyobewe ko ejo bundi njya kwa muganga n'amazi wanegetse kugenda? Sinabona ko wabaye umuntu muzima noneho. Ubundi wirirwaga wigize Ko ibyo. tujya kugenda, tukimara kugera ukumva. Chéri wanjye umurebe, umukunde, umufate neza, ngenda kukwereka byose kandi ndabizi uramushima. Ni ukuri ko Imana mfite amatsiko yo kureba mukazana wampishe. Burya nkakavuga ngo nzareba mukazana, nzareba mukazana. Ngo mama arindira nzamukwereka. Ariko ibaza kuba nyine atarakundaga, ariko nta muntu mubonye mu muhanda ari kugenda. Nonese ahubwo nyuma yo kugira tujye iwabo, ujye umubwira nyine akaza hano. Njye buriya waranabimbwiye ngira niya mikino yawe. Oya, ntabwo ari imikino. Njye ibintu byanjye byose narabyorganije, biri ku murongo, uri kumva? Namaranje kumubwira yuko Ubu nanjye kubona mukazana njye kujya mbona Si wowe twabaga twicara ngo kanserereza ngo Gusa reba narafunze. Reba uru rugo rwose rutagira n'akuzukuru kaba kari gutamba hano. Wowe ahubwo hari ubwo iwawe witeguye se cyangwa? Oya, ahubwo ntabwo ni we nawe twari tumaze kuvugana, ntabwo yari akitegura ngo arangize, kuko nyine mvuze ngo kambisoze ngo nyine dufate icyemezo turebe. Mubwire aze hano, sibyo biba byoroshye se? Azanga. Aze hano, muzi ko utangiye kubyiyumvira. Oya, si ubwo ngubwo wafata icyemezo umuntu ugahita umutunguriraho ko Oya nyine, ntabwo ndi bumutungure. Ngubu ukuntu ngiye kubigenza, ngiye kureba telefone yanjye nayisize mu cyumba, mpamagara abantu ba hafi nyine bari buze tugahita tubikora byihuse nyine, tukanabereka nizere ko mfite umukazana mwiza. Nimubwira ngo guhitamo, nawe aragenda areba ba bandi ukunda, ba bandi bataza bagutesha umutwe, bandi baza baguha icyubahiro w'umubyeyi wambyaye akangira ku isi, urukumva? Aha. Ubundi bose ku buryo bazaguha umugisha, wajya utambuka n'umuntu agatavuga ati Musa mushiki wawe ari? Mushiki wanjye, dore mushiki wanjye, dore yari nyamusara mu gikari, sinzi ibyo ngo yari arimo. Nose nobyutse mu gitondo numva muri gushondana, mwari muri gupfa ikibundi. Yewe yafashe ikote ryanjye aragenda, arangije aragenda arimanuka kuri porte-manteau, ararambika mu Ngo barihinnye. Musirida nabwo kubona. Ariko noneho umva wabyutse utujagaraza udutesha umutwe mu rugo. Yego, nanjye ni umunsi wanjye. Yewe, nagize ngo yarangije kuza aha ngaha, ahubwo nkumva uri gusomana na mushiki wawe. Shamani. Sema magaciya zimeze. Ari babigenza. Ukagira gutya agakubitaho, tuzamura gutya ngo ciya tujye dusoma. Mba mwereke. Si wasoje byose se? Icyo cyose nditeguye kugisiga. Bwira mushiki wawe umubaze niba ibyo wamubwiye gutegura yabikoze. Si ubwo Mu kanya muri gushondana. Muzane. Wamuhamagaye uri kujya hehe? Si ubu- Alice! Ali! Kore wumve ukuntu kaza kiseta. Si ibyo nari kukubwira, ibintu bye byose Urambwira. Se ni ngombwa ngo uzunguruke uciye hano mu gikari, ntabwo waza? Kugira ngo nakubwira ngo umukobwa we ni ko wamureze. Uri kumbwira nabi. Noza uciye hano mu gikari, ntabwo waza utarinze kujya kuzunguruka. Aha, ngaho mbwira nabi. Ndebera, namubwiye ngo ibi bintu biyateye mu mutwe bisuku ngo kujya tubikure. Biteye ku mafaranga yawe se? Ngaho muratangiye gushondana, si uri kumva? Umva. Gusa Ntabwo si ubu nzamuye. Ntabwo nguhamagaye ngo mushondane, sibyo? Amafaranga ni ayanjye, hari ayo nakwatse? Numva bya nari kukubwira kare, ni uku nguku iyo bigenje n'ubundi turashwana. Ari, wajya umenya Ese ko ari ubu musaza unyiyenjejeho? wawe. Wajya umenya ko ari musaza wawe. Yaramaze njye se amenye kuba ari musaza wanjye, yemewe kumenyera? Ntabwo yakumenyeye, ariko ari nawe umenye ko umaze gukura, ureke kujya ushinga kuri musaza. Si uko kutangiye kumushingaho, hanyuma uwo mukazana ntuzamuca ijosi. Ntashake, namenyera nzarimuca. Ngaho ese uyu mukobwa we Ari, reka ubundi nkubwire, nabikubwiye. nzamuha uburenganzira bukomeye kuko usigaye ufite amatwi yumva nabi. Nanshobora azabone. Okay, tubyihorere. Mbese wajya ugabanyuka, ukajya umenya ko uri umukobwa. Se, mwajya muri Ubu ninde uzagushaka umeze uku nguku, wenda uzamwicira no mu Ese uzanshaka wowe? Niba ushaka Uzanshaka barahari. Niba atanywa ndi musaza wawe, gusa uzubaha umugabo Ari wanjye. ari twubahane, ntabwo nguhamagaye kugira ngo mutere n'amagambo. Okay, ngaho mbwira. Utitegura, ntabwo uzi ibigiye kubera hano. Ugiye kubikira. Mu gitondo wabyutse ushondana na musaza wawe, muri gupfa amakoti, utazi ibiri bubere hano. Nijoro ntabwo nabikubwira uguhunikira turi kurya. None wagira ngo nitegure birenze aha? Nose nijoro ntabwo wumvaga? Numvaga. None niba wumvaga, kuki utari kwitegura? Ndambara bibi gusa ninjye baje kureba. Wajya usubiza nyoko neza. Dore mama, nyumvira ngo ugabanya amagambo, nkibaza ukuntu ari kukubwira uri nyina, ngo ayibaze njye n'uri musaza wankoreraga ibi. Niwowe utinze kumbwira gutyo. Nuko ngaho mbabarira. Ubona ntabwo nabishakaga, ariko n'uyu ngubu nzamuye. Ubundi wowe sinakakubwiye nabi kuko uri umubyeyi, ndakubaha, ariko uyu ngaho nishimiye. Wubaha ubabwira gutyo? Mama, basi mbabarira, please, tubizi ko mukunda. Okay. Ubundi ibintu byo kwigira amaji, ngo usubize ngo nkumva ngo usubize ko ngukunda se. Okay, urusaku rwanyu maze kururambirwa, sibyo? Arigenda witegure, nawe hamagara uwo uhamagara. Ahubwo yanyandikiye. Se, urabona ibintu uteje ubundi. Aho ngaho ndore si iki gikobwa kukumara. Ibyo mwihangane. Njye ndamwihangana ko uriya Ni mukobwa si mushiki mukuru. wawe, sibyo? Ni mushiki wawe. Ngo arebe ukuntu aba afashe urusego agahita rumubita mu maso, gusa ubu wambwira ngo kumubita. Basi ndabinginze, ibi bintu muri gukora mubikore uriya mukobwa ataraza, kuko natangira kuza muramutangiye kugaragaza isura mbi. Kanze mwandikire message mubwire ubwo ngubwo. Sawa, bahita reka baza nze aho ngaho. Aya marinete se uri kugenda uyambara? Na. Yewe chérie, umva muze mu rugo. Si wowe uhora kumbwira ngo ntabwo azajya amwereka, araje none ubonye nawe. Imana ishimwe. Njye ko yenze ngo wenda ngo ni undi mushyitsi usanzwe. Ubu Muze mukazana. Ngiye kugira umukaza wa mukuru wanjye ngo Kubeshya ni ibi. hasigaye umukwe. Nzi ko atazigera azana umugore. Kubera Ubu yafashe ubwanzuro. Je musisi bavukiye rimwe. Safari Imana. Amaze kujya babiri aho. Ngaho njye muheruka tujya ku mwembe afite umwami umwe. Nose sinakoraga. Na ntuza Mukesha. Na Mukesha nawe icyo gihe twagiye kubareba bari babatiza bari bangana. Mukesha nta mabi nawe Igihe asanzwe. kitari cyakageze. Uzi kwigenda kwemera Baze umva. Nzabatwerera nanjye. Igitubeje nzamusherera. Ni uko uri kuvuga adahari. Oya, naza Ni uko uri kuvuga ndabimubwira. adahari. Si wowe wanyandikiye message kama mubwire mu rugo ambwire. Oya. Ako nyine ni wowe wambwiye pe. Ni ukuri pe, nahoraga bimubwira akakirwanya imyikoza hirya no hino. Ntabwo yakabonye rero. Si nk'ibyo rero. Mujye munihutisha abana. Reba barabo twiganye. Ntuza Juwayeze bari n'inshuti. Usibye ko icyo gihe yaje kumukatira ngo iwabo ntibishoboye. Ndibuka cya gihe turi hano mu kabaraza, baje kumpemba, akaba ari kumwe umuhungu wawe yakuze, yagize ute, yashatse. Nakugira nawe turi mu kazana. Njye nzabibara mbibona. Nzabibara mbibona. Nawe ni bamwe. Yarambwiye ngo kumubura ni nko gupfa. Kandi rero ko ari we ugiye kuzaza. Aje, karibu. Ni ukuri kw'Imana, urareba mukazana. Karibuni. Mutetesha. Ni karibu, bizaba ari akandi karusho rero sinabikubwira. Hi. Hi, mommy. Hi, baby. Uraho neza. Mhm. Ni karibu. Se umusaza wawe bitewe kuko atazi. Shatu umusore uyu ujya kureba utundi tuntu ukamubwira ko n'abandi batatu baje, akaba ari kubasuhuza kugeza igihe utegereje aho ngaho ushobora. None se wa murima wawe ngo bite? Numvise amakuru ko muri kuwugurisha. Bari kumuha amafaranga. Oya. Bari kumuha amafaranga. Wayagura hehe? Gurisha, gurisha udutwerere. Oya, ntabwo hari ahantu heza. Miliyoni 6 nizo bamuhaye. Sinari mpari. None se niba bari kuguha 6, urumva utagiye umusore haguze Aya nyuma angahe? Ushaka zingahe? Si wahabuze angahe? Ushaka miliyoni 8. Cyakoze na 500. Uzampembamo 100. Ujya kuyagu ngaho. 200. Ntuyabona. Ndayo mu ntunzi. Ntayo. Ndayo mpashere. Kereka nayagombye. Ntacyo nagurisha dutwerere, ntabyigira amafaranga uranayabara. Umukomisiyoneri kuri abo ndabona ataje. Yemera amafaranga. Yemera amafaranga kandi. Yemera amafaranga cyangwa njye nayampe. Ese wari waheze? Be. Honey. Wowe. Oh. Mwah, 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 mwah. Honey. Look at you. Muretse. Urabona atari byiza? Urabona atari byiza? Wow. Uretse umusiza, ndaje twicarwa wicaye. Oh, baby. Yo. I miss you. I miss you too. I love you, darling. I love you for my heart. How are you? I'm good. Namuzanye. Wamuzanye. Nizere ko wamuzanye neza. Ameze neza. Thank you. Mami. Abudu. Come here. See. Merci. Oh, Baby, usomeye. oh, baby. Why? Okay. Baby, please. Go basi nsomye. Baby, please. Wow. So amazing. Yo. Nari mukumbuye. Niyo. Shona Chris. Baby, ngaho mbwira, warusiga iki? Uhora kuntera ishyari, uhora kuntera ishyari. Akana kari Kari akayobeye. gafite imisatsi. Yo. Twakize ni Twakise blessing. blessing. Wow. Oh, wow. Njyana kuki nawe? Mama, biriya ni ibiki biri kubera hano? Ari njye nawe wagakwiye kubikubaza ninde? Ese uriya muntu mumukuye? Inde? Biriya bintu Njyewe? Nusise mu nzu yawe. Umukobwa mbabarira mfatanye n'icyaha. Hano habaye mu kabyiniro k'indaya. Ndagusabye umfashe, uriya ni umukobwa ni umugore. Njye narubonye rw'ibikambi, nimba ari uruhungu, nimba ari urukobwa. Mana ndakwinginze, mbabarira isakana. Mbese ntabwo muziranye. Ariko uzi ko wambajije Ntawe ndabazi. Mana igira neza, ndakwinginze ibyo ndi gukeka ntibibe ari byo, ndakwinginze. Ariko rero umva rero mbabwire, njye mvugiraho kandi abantu mutange abahawe. Bofre, ukuri nakwikundira Njyewe? Sarakara keza, by the way. Wazinaraye. Welcome. I love you. Tunga. Baby, wahagurutse nyine. Ndabwira ababyeyi. Ijambo ry'umunsi, sibyo? Mami. Mami. Mwiriwe namwe. Nyine nk'uko nabibwiye mami ngo mwese abahamagare, uriya ninjye wamwibwiriye ngo aze kuri uyu munsi azangaha njye kubereka umukunzi wanjye tuzakundana ubuzima bwanjye bwose. Ndamukunda pe, ntabwo wabyumva we mami. Ndamukunda, uyu ni murumuna we baravukana. Urushiro wanjye rero ni uyu nguyu wahangaha. Ngo? Ndimo kukubwira. Look at me. Uyu ni grand sœur. Ninjye wabahuje. Uyu ni wowe tugira ngo wabonye umukazana? Barakundana. Ramaza, ndashaka umbwire. Subiramo ibyo waba uvuze. Mama, mumbarize pe. Nyine mami nari kukubwira uyu ni umukunzi wanjye nshaka kugira tuzabana ubuzima bwanjye bwose. Rama, unywa inzoga? Eh? Unywa inzoga? Oya. Oya. Oya, ibyo ndi gutanga. Murakaye. Mami. Uri seriye se basi? Murakaye wagira ngo Ndetse nawe. Mama, ibi ni ibiki? Barakundana, barakundana. Ramaza. Mana mumbabarire, ibyo muri kwikoranaho birahagije, sibyo? Kandi nanabibonye. None se, mwo, wari wararebye ko yateretse inzara? Gusa ubu ngubu kuko ubu gutereka inzara ni ibintu bya Umva, mugumane abakazana banyu. Aho gafite inzara z'ubutangira zizamukora bakora. Mutangiye namwe kutubowa. None Mureke nishimye. Wowe uretse gukomeza kumufata, reba ukuntu mami yahagurutse, uretse maze kuvugana na mami nawe. Ramaza. Allah. Ramaza. Na. Oya. Ako mami nyine urumva wenda bira. Zima, wanjye gerawe. Niko akabwawe. Izi Mami ni mbazi umukobwa. Izi mbazi zivuye. Umukobwa afite ibyanwa bimeze gutya. Abo umukobwa ufite ibyanwa bingana gutya. Umunsi sindi kubona murezi. Mama, telefone musubize. Don't. Aya ntabwo. Mami waburetse. Nese ibyo bintu wowe Ramaza. Ntabwo ari akantu Ramaza. kanjye. Umukazana ni uwuhe? N'uyu nguyu. Icyo cy'iminwa bingana gutya. Wagitora muri Yesu. Duhoberane. We mami hoberana na mami. Yes. Okay. I'm sorry. Sorry! Nawe urabwata bwatuza. N'ibyanwa bireshya gutyo ushinyika. Ubu nawe uteganya kuba umubyeyi ukabyara. Yego. Ubu se wowe Mana, ko abandi babyeyi batwita bakagira ikintu bazana ku isi kizagira umuntu akamaro. Ubu wowe uteganya kuzabyara iki? Ako mami Siko ntabwo ndeba ari ni amabere. Umukobwa ndakwinginze Ramazani Ese uyu ni umujinya ni njyewe. Ziba Ramazani nagutwise amezi 9 Ramazani nzi ko uzavamo umwana muzima w'ejo hazaza sinagutwise nzi ko uzavamo ikigoryi Ramazani ibi ngibi ni byo watumye mbyuka igicuku ndi gushyashyana Ramazani sinari nzi ko ariwe wakakwiye kunkorera ibintu Ramazani inyiturano yawe ndayibonye sibyo ndavuze ngo mbare kabiri gatatu watunganya n'aba bagore bawe Ramazani n'undi munsi wibagirwa ko ndi nyoko Ramazani ndakuvumye mutwimba Mwagenda hambere mami nanjye Mufate n'ibintu. Mugure mugende umunsi Mugende. Mugende vuba. Dore guragushisha mu mubyeyi.